Ndera neza, ndera neza, nkure neza, nkore neza. Tubisubiremo: ndera neza. Ndera neza, nkure neza, nkore neza. Thank you. Twongere: ndera neza. Ndera neza, nkure neza, nkore neza. Nanjye ndashe, nanjye ndashe we, burezi bwiza gaturika, ndera neza, nkure neza, nkore neza. Amahoro y'Imana ku bakurikiye kamera Inganzo TV. Tubashimira abakoze sub, abateye na comment, ni inkunga ikomeye cyane. Ya gahunda yacu y'umumpano ya talent show muri aka kanya rero, ni wa munyamakuru wanyu Igabe John, wa munyamakuru ubazanira byinshi bigiye bitandukanye. Twanyarukiye rero ku kigo cy'amashuri, hari habereye ikirori. Nabwiye ko nzaba ngenda mbabonera impano, impano zitangaje. Turi kumwe n'umwana w'umusore mwiza, umeze neza rwose, umwana ufite umuhogo ugoroye neza, afite impano. Ndibabwire, ndibakundishe, tujye kumwakira atwibwire, atubwire byinshi bijyanye n'impano ye. Ariko si ubu gusa, tuzamutumira n'ubutaha, ewana dutaramane bitinde, nawe afite n'abamufasha kuririmba, nawe afite amajwi meza, ameze neza. Turakwakiriye kuri Jado Inganzo TV Show. Yes, ndabashimiye cyane kunyakira hano. Nitwa Boniface Rugamba. Ndi umuririmbyi. Muri rusange ndi umuririmbyi, ariko nkaba n'umuhanzi ku giti cyanjye. Nishimiye kuba mwadusuye, nishimiye kubana namwe uyu mwanya. Ahangaha hari habereye umunsi mukuru w'uburezi gatolika. Ni umugisha kuba ndi kumwe namwe. Yego, murakoze cyane. Urakoze cyane, Rugamba. Rugamba, nari ndi hano nk'umunyamakuru, mberetse impano irenze. Ese izina Rugamba ryaje gute? Byavuye he? Ese umuryango wanyu haba harimo abanyempano? Ese byavuye kugira ngo yitwe Rugamba? Izina Rugamba ni izina risanzwe bo. Ariko izina Rugamba ni izina rifite amateka. Ndetse wenda n'abakurikiye ikiganiro, ntekereza ko hari umuririmbyi umwe bazi witwa Rugamba Sipiriyane. Uriya mugabo ndamukunda, ndamukurikira cyane. Ariko njyewe kuba nitwa Rugamba ntabwo ari njye wabigizemo umuteguro cyangwa wabigambiriye. Naje gusanga mu mazina yanjye niswe n'ababyeyi nitwa Rugamba Boniface. Ahari sinzi nari bwitwe Rugamba Sipiriyane, ariko wenda kubera ko Rugamba wo hambere yari umuririmbyi, wasanga ariyo mpamvu nanjye wenda iryo zina rifite ayo mateka, nanjye nkaba narabaye umuririmbyi. Yego, izina Rugamba ni izina riri mu mazina ababyeyi banyise. Tubafiriye rero abakurikiza Inganzo TV, mu kanya hari indirimbo rwose waririmbye ijyanye n'uyu munsi kuri iki kigo cy'amashuri. Ni indirimbo twumvaga ari nziza cyane, abantu bose bishimiye. Wataramiraho abakurikiye Inganzo TV bakumva uwo muhogo waririmbiye abantu. Ese byari bimeze bite? Baryoherwe no gukurikira Rugamba. Yego, yari indirimbo nakoze cyangwa se nahimbye mu buryo nifashishije insanganyamatsiko y'uyu mwaka y'uburezi gatolika, insanganyamatsiko ivuga ngo "Ndera neza, nkure neza, nkore neza". Iyi nsanganyamatsiko nayifashishije cyane mu gukora iriya ndirimbo mwumvise, ndetse nza kumva biri ngombwa ko nifashisha n'abandi baririmbyi kugira ngo bampereze hamwe cyangwa se voice zabo, amajwi arusheho kuba meza. Sinzi wenda niba nataramira hano nkaririmba njyenyine, nta kintu twaye, nabyo nabishobora, gusa nabigerageza. Nta kibazo. Yego. Nakuze mparanira kuzaba umugabo nyamugabo, gahora nibaza icyo nakora. Nza kwegera umugabo umwe ukomeye nafataga nk'icyitegererezo, ndaje mubyeyi wanjye, undangira inzira yambereye imfura, ntiyansubije inyuma, aturanyumve neza mwana wanjye, utazayoba. Hari uburezi bwiza gaturika, isoko y'ubuhanga n'ubumenyi. Bandeze neza, nkura neza, nkora neza. Nanjye ndasewe uburezi bwiza gaturika. Nkore neza, nanjye ndaje we. Burezi bwiza gaturika, ndera neza, nkore neza, nkore neza. Uburezi gaturika, isoko y'iterambere, abatugana bose babirangirire. Natwe abana twaje tukugana, turagusabye ntudutererane, turere neza, dukure neza, dukore neza. Nanjye ndaje we, burezi bwiza gaturika, ndera neza, nkure neza, nkore neza. Irakoze cyane, irakoze cyane. Uyu ni umwe utangaje, afite impano irenze, afite byinshi rero azatubwira bigiye bitandukanye, kuzongera dukorane n'ubutaha, afite na ya kwaya ye na kwaya nziza. Yes, Africa. Tuzategurira umunsi baturirimbire, itangaze rero nicyo wabwira dusoza. Icyo navuga, nabanza gutanga nk'inama ku rubyiruko, kuko muri iyi minsi ubona ko urubyiruko rukeneye inama cyangwa se ikiganiro cyihariye mu rwego rwo kugira ngo banoze imyitwarire cyangwa se disipurine muri rusange. Hanze aha hakomeje kuvugwa amakuru atandukanye cyangwa se ibintu byinshi ku bijyanye n'ikoreshwa ry'ibiyobyabwenge mu rubyiruko cyangwa se n'abandi bishora mu ngeso mbi z'ubusambanyi. Ariko buriya umwana wese uko yaba ari, impano yose yaba afite, urwego rwose yaba ariho, iyo agize disipurine aba umuntu w'umugabo akagera kure cyane. Inama nagira urubyiruko ni uko bagerageza kwitwararika, bakirinda ingeso z'ibiyobyabwenge kugira ngo ejo habo habe heza. Urubyiruko, murabe munyumva rwose, please, please calm down. Urakoze cyane. Ese n'icyo wabwira abakurikiza Inganzo TV mu magambo make mbere yo gusoza? Ikintu nababwira ni uko ikintu cyose ukoze ukagishyiramo umuhate, ukagishyiramo imbaraga, uba umuntu w'umugabo ukagera kure cyane. Kandi tujye tuzirikana yuko Imana ariyo ibanza imbere n'idushoboza byose. Nizere Imana. Urakoze cyane rero, munyamakuru wa Mugabo James, kandi ko n'ubutaha tuzamutumira akatwitabara umwana w'Imana w'Inganzo TV ko muri emezi iyi mpano niyo tuzamura, no gusapotinga ibikenewe rwose, muharanire kuzamura impano. Ikiganiro ni ikigaruka rero, abantu benshi ntugahora mu itama, turi kumwe. Ubutaha tugomba gukorane, ariko na yakwayo nawe imeze neza cyane. Rero turashimira abadukurikira, bafite umwanya wacu adukurikira nawe. Utaha, ciao ciao.